Kamera mwana wanjye. Komeranze. Ndeje kutozi dutse muri iki gitondo. Ndamahorora. Ndashaka umuhungu wawe. What? Ndashaka umuhungu wawe. Tayari nguhaye umuhungu murabanye. Muri hatu kubyara none ugarutse kureba undi. Abagabo babiri nibagu. Ndi nawe yari isakira aho. Oya ndashaka umugabo wanjye. Bona guhaye. Ndabizi yaraye ahanga. Cyangwa ninjuze kure. Iminsi itatu ukwezi iki cyose atarara mu rugo. Ndakubaza ninjusaka n'uwundi. Ndashaka umugabo wanjye. Kimuri kumwe. Namubuze. Namuburiye. Iminsi ibaye itatu umva no kwezi ya ni nkafe yaramaze kwezi ko araza. Mutarara. Cyane. Ko wagowera. Namubuze. Ararara wipfumba. Muze ndabizi ari hano. Mugire aze. Ari hano uri kubuyaba ari hano amariki wewe. Iki? Muze. Nimba uri kumumpisha. Iki? Mugumane. Ntazangarukire mu rugo. Yego kuzi ko ngwiki? Mubwire aze hano ko ndamushaka. Ngiye ndakubaza. Ari wowe nawe ninde warongoye. Nawe uri ingare so sigaye ukinga inyuga. Si ubugare. Si ubugare. Ariko ishyire mu mwanya wawe mubyeyi. Ishyira nako mu mwanya wanjye. Sibyo ukumva umugabo amaze hafi ukwezi araza kiraza nk'umunsi umwe ejo agashyira nk'iminsi itatu nkamubona none se basi se ajya abikora akabinoza arabishoboye ngo se yabikora ute kandi wumva oya rimwe mwabikoze arabishoboye ngo menye ko ari ibyo ahunga sinzi ikibazo afite ko numva bigiye kunsaba gukazamirara oya muzege ntabwo byanzanye Naje nje kureba uwo muhungu wawe. Nimba atabishoboye nimba yumva kubana nanjye ntabyo akeneye. Nambwira dukora divorce nge ntacyo mwishuza pe. Gutandukana. Dukora divorce nishakira undi mugabo. Ko ndacyari mutoya. Kuko urashaka gutandukana nawe. Tugabana ibyo tugabana nigendera amahoro. None se nimba naraje muri urwo rugo naje kubara amabati naje gukora iki? Naje kubaka. None se nimba waraje kubaka ukabura umuntu? Niba nkubwiye mwana wa reka ngende mugire inama. Uramugira inama se uramukura he? Ndamushaka. Atari hano. Cyangwa aba yarapfuye. Nimugora twavuganye arambwira ngo unwa. Uri umugabo aranzarana. Uramukumbuye. Semuze. Ese urumva nabura gute kumukumbura? Ngo. Cyangwa arimo hano uri kumumpisha muri. Ninde ari kugenda mugurita nkuhita iki gihe. Nimba ari mahanga. Toka wewe. Umugwi. Nimba ari mahanga. Umugumane. Nazongera kungarukira. Mukoreki. Ngiye gushakira hano. Uko ujya heri ko mukoreki. Numva ariko yako tuza nareka kujya ubabara sibyo. Yego ndababaje mse. Ya jejo ni mugoroba atajya kurazanira kuri we. Kubera ko yararwaye amurari manda mutunganyira ibyo two kurya. Nyirakuru. Eh. Yambiye ko yaraye mu kazi. Oye cyo kumukecuru hariya. Wishuti ye yamureza kiri muto. Nanjye usi kintu ngiye gukora. Ngiye kujya ku kazi. Yambiye ko ariko yaraye. Ku kazi. Ngiye ku. Kora iki se kandi sibikubwiye. Ibe byiza cyangwa bibi. Eh. Ngombe mubonye. Kubanutera. Ndagiye. Eh. Ndagiye kuko urumva kwa nyirakuru mu kazi ibyo ndabirambiwe. N'umugabo w'ikinyoma ntago mukeneye. Samuze ugira umunsi mwiza. Eh. Okay. Ntago nange uri buhantange kanje mwereka. Seneza. Umeze mute? Sawa, tushima. Nari nje kureba umugabo wanjye. Bamwita Ngaru. Ngaru? Yego. Ntabwo aragira hano ku kazi. Ngo? Ntabwo aragira hano ku kazi. Kivuga ni ukuri? Cyane, kuko n'ejo ntiyahageze. Uriya mugabo aranzarananiye. Ntiyaraye mu rugo. Ijoro rikishize. N'ejo wundi ntiyaraye mu rugo. Nirirwa mubaza, waraye he? Naraye mu kazi. Waraye he naraye mu kazi. Noneho nge nari niyiziye ku kazi ngo ndebe ibyari byo. Rero madamu akuru naguha hano ku kazi. Nta muntu ujya uhara. Ngo? Cyane rwose kuko abakozi barakora bakageza saa 12 bagataha. Uriya mugabo reka nzi.
Divorce tuyihane muri kano kazi ke. Buri munsi waraye naraye mu kazi. Buri munsi waraye naraye mu kazi. Nge rano nagiraga ngonze nirebere neza ako kazi bimeze bite. Kumba tasa 12. Sa 12 ni no kukubwira ngo ejo ni yaje ku kazi. Ahubwo nangira nishimye nzi ngo ngiye kumukubaza kuko n'ubu narahage. I'm sorry. I'm going to go to the house. Ararabonetse nata umva nataze akazi ndakagumamo urashize none ntaga naniranye kugaranariranye cyane ibi birakabije tujumu kazi narayirukana sinaraye mu kazi abona bina wo hamagaye hello aramutse ngaro amakuru I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Where are you at now?
Ushaka kuba nkazo iki? Ushaka ngo turi kumuturi gusangira. Mukore iki mukore iki? Urinda ya matso. Ukazo ryo gukoraye. Nangiye kugira ngo ndende nkuvugane duhure tugambane tuvuge ibihuye ibikinyiza nino umugore wa yashakaga kumenya impamvu utari kujya mu kazi nahurara nje ngo tubigambane mita ntanga y'umugore wawe ku kazi ari kumwe na ako nugire ngo bari gutambana nange nyine boss umwe ndamuhamagaye ngira ngo mubeshye ngira mpa kandi gakonje birangira nyine wambwiye ngo bahagaze ku muryango rero sasa reka nkubwire numise waraye mubi ufite ibangira ko ari kumwe sira bikubwiye se wowe nangize ngo byiro wanyongeza gakonje ku munsi umwe kugira mu manso ze gahunda zanje wowe ndebe rukundo bise bigenda kana kwizenyera kuri gushyira iyi machine hano kuri kuyishyira rega ndakuzi wowe reka nkubwire umugore yaje kundeba mu rugo ndamubwira ngo wagiye kwa nyogokuru wawe kumuraza arwaye mitanza kukureba ku kazi nahamagaye fone yawe ndayibura hafi ntabwo yari wenyine umwe yashyizeho umuriro ntabwo ndayaho ese kukiyikura ntabwo bavuga ngo ni ugusamba na wowe byose n'ubundi biravanze ariko ntabwo ibyo ngibyo bya ngombwa ese mwana ubwo uwo muco bawukuye ndakubyaye mushyize hari uragiye nguhaye umugore nguhaye imitungo utangiye gusambana amaherezo azaba yayo ntabukijwe n'ibyo kwisobanura kuri boss nawe rikombwira ngo byo kuzerera no gusambana gerayo uvugisha ukuri nimba namutiye inyuma ubisobanure ibyo ntabwo nabyisobanura aho ugomba gusobanura impamvu nari mbeshye ngo nino navuze ngo arwariye mu gitaro Faisal babibwiye nde boss kuri telefone birangira bambwiye ko bari kumwe urunguta udapfuye nyanje ndukwibaza ibintu giye kubesha nabo ntabwo ndabyumva yenda se ubwo nyine uzajya ujya kugura ku biro sinumva ngo imyabyayo mite nimuragu mbimbere wa muhirimbiro toka wewe kicwe n'uburo yahambirwa wa nyana y'imari ubwo kacwe iki toka wewe narungaho mbwira nsobanurira ukuntu uvuga ngo umugore wawe arwaye indwara nk'iyi wamuvoma amazi mu bihaha satani ugatinyuka ukabivuga urumva ukuntu umwaturaho ibintu bibi warangiza nanjye ukambeshya ngo ndaza mu kazi ngo urabone ejo sinabashe kuboneka ndaza mu kazi ndi buzinduke ukageza saa tatu n'igice saa yine akazi gatangira saa moya utaraza oya nabyo kukubabariya buretse gato mbwira ukuntu waturiraho umugore ibintu nka biriya oya nako nawe ni mukuru we ndaraza kwivugira tugaruke ku byanjye ni gute umbeshya ngo urazinduka mu kazi urahagera kare kuko ejo urabizi neza niwaje ku kazi noneho nkaza nkafata umwanya nkahagarara nkagutegereza wajya no kwisobanura ukambeshya ibintu bimeze kuriya bikomeye kuriya nkambwira ukuntu ibyo ngibyo byibyisobanura kubizongera ko wajyaga witwara neza mu kazi utakica cyangwa n'ibintu usanzwe umbwira byose aba ari ibinyoma wa gatanu niwambwiye ngo ukeneye konje sinayiguhaye njya nkusuzugura njya nkusuzuguza abandi bakozi hari ikintu njya nkwima n'ubyo unyaka amafaranga y'umushahara mbere y'igihe shangara urananiye reka nkubwize ukuri na madamu wawe yumva urananiye pe wari umukozi mwiza iby'akazi urakazi pe wakagezemo ariko kukubona ku kazi biragoye ntabwo gusiba ntabwo uzongera kukica uzongera gusiba umuntu ubura no mu rugo si uguzaboneka mu kazi ubundi nanjye mba kandi kwirenganya mbese bose byashoboka ko nyine wajyaho kandi nge amahuje nuko na madamu tukavuganaho gake mbe ngiye ukagiye ko wagusiga ko tugasuka kandi kugarira hanze isaha nta kibazo ugaruke ariko washatse igisubizo cy'ibibazo dufitanye ubundi wowe ugira ubwenge tuvugisha ukuri ubwo ngubwo wowe ngo urabugira kuza kunteza bosa nanjye kujya bigenda bita ubwo ngubwo wajya ushyira mu gaciro ubwo ngubwo kumuguteza munteza nyine ubwo se kumunteza birenze kuvuga ngo ngiye ndwaye ibi ngo bamvomamo amazi nyina ngo ugeze naho kunyica ngira n'undi mwana ajya kuza gushakira ku kazi ngewe tureke no ku kazi no kwa so nagiye reka mbwire ngo kwa nyogokuru wawe ngo sinzi ibiki n'ibiki ngira n'undi mwana wonka ngiye kujya gushakisha ngo uri gushaka nta soni ugeze naho nyica ese ubundi impamvu naje kukureba nibazaga umere kumbwira ngo waraye mu kazi none se nibazaga niba telefone yawe itariho navugaga kuri ni ngombwa kugaka wasanga hino kandi narajya wajya ubanza ukamenya se ngo byagenze bite ukabura nagombaga kumenya icyakubayeho ukabanza ukamenya kuri telefone yanjye ukabimenya none se ufite tuzitunga ko wambwiye gukora hano gusa nyine aha ngaha ngo none se kandi waraye ni hehe nyine nta mpamvu n'imwe wampa yo kutumuza kudakunteza none ugenda umwana w'umwinjira ngewe
Mwana w'uruhinja urenze n'uruhinja. Nimba ugenda ukararaguzwa ahantu nk'inyoni. Nase bibaye iminsi nga? Bibaye iminsi nga? Iminsi itatu. Nase itatu n'inyoni? Ubwo se si ukwezi? Wose ngo niba ramuka bampaye akazi ko kujya gukorera ngirusizi. None se ko yambwiye ngo nejo nago akora. Ubundi umaze iminsi ubaye wa mugabo. Kuse ibindi bindi byo byingenzi. Okay. Kingenzi ko rukaza kandi ngagenda neza. Ugiye kubikemura apfa kuba nasha no mukazi wawe. Ikindi leta dukora divorce kuko ibindi birakabije. Leta dukora divorce kuko ibi birakabije. Narasubiye. Divorce abaye. Aha, ndi kwibaza. Narashatse. Warashatse. Naje gutura mu rugo. Ese wacu nago naryaga nago naryamaga nago nagiraga iki? Nose nyine iminsi biri nshimaze cyiza cyangwa itatu ni urugo. Wavuze ukwezi. Kuza ukiraza ijoro rimwe ubundi kongera nka kubura. Ibyo kuza kongeza boss nacyo bimaze. No kwirora akazi ntacyo bimaze. Urumva? Ibi byose birangiye. Umunezi se birenze kumubwira ngo napfuye. Ngize umfasa nyina yugeze upa. Unaza zo ngo wapfuye wapfuye nyina. Ngo ngo ndwe ngo buri kumva mama mama. Sigire. Zo boss tuya no kutumva. Boss. Vuga ngo ngiye na madamu nyine nkingenzi turabivuze. Turavuze ko tubikemurira mu rugo ibyanjye nawe. Aho nuko yari yampangayikiye gusa nta bintu bikomeye. Nibyo madamu. Nibyo. Nta gikaso n'ikaba dufitanye ngo bimeze neza. Hanyuma ibyanjye byo. Yanjye bimeze bite byo kumbeshya. Uzongere kumesa bimbabaze. Nibyo njye bizagende gute? No bijujubina. Kabyumvise madamu. Cyo ka mundi mahirwe ya nyuma rimwe. Oya, nta byandi mahirwe, nta byandi mahirwe. Ejo kumbeshya ikinyoma kiremereye kuriya, nta byandi mahirwe. Ubundi nuka akazi ugashowe, ubundi nakabaye nise mwirukana. Oya ngaroya rwose ntabwo biba bikwiye. Gerageza akazi ugakore nk'uko bikwiye. Urumva? Uzi ko twamwishe? Ariko buriya ntabuzi. Amafaranga twayamaze mu guhamagarira. Ntabwo mbizi. Ariko tumwihorere. Iyi bose wari kumwihorere. Wamwitabye? Ntabwo nshaka kurwana ibyo. Ndakubwiye ngo wamwitabye. Bose wabibonye ikibazo cy'uyu mugabo. Ntabwo kuri botike se. Mwitabe. Hani. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibapa. Hani wawe ari kumwe nari uyikiwe. Wandaye. Kupa senye. Bikora ibibi. Wayibonye. Aba yaraye. Urashize none. Si mu mwandenga. Mwandenga. I want problems always. Bose zawe umutanga buhamye w'iyi divorce. Reka mbwire nuza we. Reka mbwire. Ubu nabuze umugore ubu ngubu. Kibura akazi ko ntacyagafite ra. Simbona se ufite butike. Njya gukora muri butike yawe.